Hariya se? Muramushakira amahoro. Igirayo. Kubita mama. Igirayo. Badakundane. Igirayo. Aha ni umva, twumvikane. Sister, mfasha. Aha haraza na leta. Mfasha, mfasha, mfasha. Oya, witwa, oya mama, se witwa nde? Uhari nk'iki? Nk'umugore wubatse fondation nyine, wowe wubatse fondation. Uhari nk'umugore, ego, uhari nk'umugore. Fondation kutayijyanye. Uhari nk'umugore winjiranye iki? Kutagumye ngo wicare. Winjiranye igiki? Uhari nk'umugore, njye nje iwanjye, yego, iwanjye nubatse. Nese uyu uje warakomanga nimba hari iwawe. Uje? Nakubwiye ngo Ahangaha urahazi. Kufata. Mama wase, uretse kurwana. Mwe muretse. We na nyoko mugomba Mama wase, uretse kurwana, uretse. kuba n'iwanjye. Mbese uri kwikinagura nk'inyana iri kwikinagura mu kiraro, mu nzu yanjye. Mu nzu yanjye. Oya, oya, winyigira wuko nakubajije. Mama wase, ihangane. Sohoka hano. Nakubajije ngo papa wa sari he? Mwaramuzanyemo ibiki? Muze mwikoreye. Bareko. Reka ibyo ngibyo. Oya, yakinze, mwihorere, mwihorere, yakinze inzu ye wa mugani. Nyine inzu ye yayihese. Aha. Ahangaha niho kigomba kuba gasomye njya zamuka kirimo hano ni igitabye. Yesu we! Ngiki ngiki. Yera we! Hano yo mu ijoro we, ni ibi byanzongereje burya, ni ibi ngibi. Nibyo koko, habonetse muganga gakondo uvura amarozi y'ubwoko bwose, gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe. Avura amarozi arimo nk'ibitegano, ibihuhirano, ibigaburano, nyabingi ndetse n'ibindi. Ikindi kandi agakongora inyata. Ushaka kuvugana na muganga gakondo, wamubariza kuri nimero ya telefone ikurikira. Ku magara yawe hakiri kare hatatagutenguha di. Ikaze bakunzi bacu mwese mudukurikiye, ni kuri Keza TV Show nk'ibisanzwe. Nongeye kubasuhuza, mbifuza gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi ku wundi. Uyu munsi rero ngira ngo muri kubona mama wa se turi kumwe hano ndetse n'umuhungu we. Mugira ngo muribuka ko ubushize ntabwo ibintu byari bimeze neza, yari yarabonye ahantu ho kuba kubw'abantu twafatikanyije tukamushakira ahantu ho kuba arambika umusaya, ariko n'ubundi yari afite gahunda yo kujya mu rugo iwe kugira ngo ajye kureba abana be uko bameze, ariko byabaye ngombwa ko atinda kujyayo kubw'impamvu ari buze kudusobanurira, kuko narategereje ngo twumve niba tubwira ati nagiye kureba abana cyangwa bimeze gutya, twumva ntatubwira, ariko uko biri kose hari impamvu nyine yatumye atajyayo. Niyo mpamvu kuri uyu munsi rero yavuze ati noneho ngiye mu rugo iwanjye, ngiye kureba abana banjye, nshaka kumenya gahunda z'urugo rwanjye kuri iyi nshuro, kugira ngo abashe kumenya aho agomba kuba, ye kuba acumbitse, cyane ko na cya gihe twari twishyuye amezi 2, ndumva n'ubundi amezi 2 ari gushira nari nishyuye. Ubwo rero reka muhe mikoro, hanyuma nawe atubwire uko yiyumva. Mama wase, umeze ute? Ndaho, bukeya. Biragaragara ko ari buke, gusa urasa neza, ntabwo wamenya ko ari bukeya. Ni bukeya ke, kuko ubuzima muri ino Kigali bumaze kuncanga. Ariko umeze nk'uwarwaye amaso. Nararwaye. Biragaragara, kuko ntabwo ameze nk'uko yari atuye ameze. Oya, amaso nararwaye kubera ibibazo, umwana ku ishuri. Urabizi ubwo duherukana ibibazo nari mfite. Ubwo rero niyo mpamvu nkubwira ngo ndaho bukeya, umwana ku ishuri, amafaranga, minerval, abona asize, ntabwo byoroshye ni ukuri. Yego. Hanyuma Ariko rero hagati aho ngaho ndashaka kujya kureba papa wa se, nkajya kureba abana banjye, kuko ubu ngubu ni nacyo kintu cyatumye mbyimba amaso, ndashaka kujya Ahubwo kureba. ko watinze, abantu barambazaga ati si mama wase byagenze bite, ko nta makuru twamenye, yagiye mu rugo, byagenze bite? Ntabwo ndajya mu rugo, ahubwo ari nayo mpamvu naguhamagaye kugira ngo tujyane mu rugo, njye kureba papa wa se, njye kureba abana banjye. Kuko Ntabwo ari papa wa se ngiye kureba, ngiye kureba abana banjye nasize. Ariko niwe uri ku rugo nyine, niwe wasigaye mu rugo, niwe nyir'urugo. Ugiye kureba abana ariko nawe uramureba. Ntabwo Ahubwo ndeba abantu papa wa se, ngiye bibazaga ndashaka abana nasize. Abantu bibazaga bati Kuko papa wa se ntabyo murebamo, icya mbere nshaka ni abana banjye nasize, nibo ngiye kureba. Ariko muje no kuhaba, ndabona n'agakapu. Ndagarutse, nasanze ibyo natekereje bitari ngombwa, nasanze papa wa se nta nuza, nta mutima muntu agira. Ujuje. Ego ko. Uje iwawe mu rugo. Ndatashye ahubwo. Uje iwawe mu rugo. Nje iwanjye mu rugo, ngiye kureba abana banjye. Nta mugabo ureraga, arega ke nta mugabo urera. Ubushize tuganira hari wigeze kutubwira ko hari amakuru wamenye ubu cyagiye tugusura. Kandi nshaka kujya kureba uwo mugore yazanye mu rugo iwanjye, ari nacyo kintu sindyama, umva, sindyama, sinsinzira, ndashaka kujya kureba umugore yashyize iwanjye. Wasanze waje gutohoza umenya ko ari byo se koko? Oya, ntabwo ndabyemera. Ntabwo ndemera yuko yazanye umugore mu bana banjye, noneho mu bana banjye byongerewe, ntabwo ndabyemera. Kuko tunaganira mbere we yavuze ko atazana umugore ahubwo azajya abasanga, aba yaramuzanye rero. Noneho rero njye ndashaka kugira ngo aho avuga azajya abasanga, ndashaka kujya kubasanga iwanjye mu nzu, mu rugo, ko yabinjije mu rugo iwanjye, icyo kintu nshaka. Ntabwo byoroshye. Gusa nuhamusanga naba nahari woroshye ibintu. Naba nahari woroshye ibintu. Oya, icya mbere nshaka ni icyo ngicyo. Ibindi ntago bikaze. Fisto, tugereyo turebe. Karibu mwana wanjye. Ngwino turebe ibyangaho uko bimeze. Hafunze se ubundi hari abantu ra? Fisto icara. Icara ahangaha turebane n'uyu muntu uko bimeze. Ni gukomanga gake wa muntu uyu muntu akomanga hatari we. Oya, ariko rero umva nkubwire. Oya. Komanga gake. Narihanganye bihagije. Se buhasanga nta nabarimo. Bande batugendereye mwenda kudutura inzu yise muri na kamera. Niriwe neza. Niriwe. Muri bande ko tutabamenye? Nguki? Ni muri bande ko tutabamenye? Ko mutagize mute? Ko mutagize mute? Ntabwo twabamenye. Ntabwo mwatumenye? Twashakaga. Aha se wowe uhari nkande? Aha ngaha uhari nkande? Hano ni wawe. Ese ni wanjye. Ni wanjye. Twashakaga umugabo hano. Umugabo nyirurugo. Nashaka papa wase. Uwase. Nawe subamo hano. Aha se wowe uhari nkande? Mari w'umugore wa nyirurugo. Nk'umugore? Wa nyirurugo. Winjiranye iki se? Uko byabatangaje muri na kamera. Hari nk'umugore winjiranye iki? Winjiranye iki? Winjiranye imyenda. Yego. Uwase nta uri hano. Nta uba hano. Se bari sibye ko nase musanze yagenda. Uhari nk'umugore. Aka abagore muragwira. Uhari nk'umugore winjiranye imyenda. Mugore se yinjiranye iki? Wayinjiranye hese? Iwawe. Iwawe winjiranye imyenda. Umugabo sari, umugabo w'uru. Papa wasari hese? Muramushakira amahoro. Igirayo. Kubita mama. Igirayo. Igirayo. Aha ni umva. Twumvikane. Sister mfasha. Aharaza na rero. Mfasha. Oya witwa. Oya mama se burere. Witwa nde? Uhari nk'iki? Nk'umugore wubatse fondasiyo. Nyine wowe wubatse fondasiyo. Uhari nk'umugore. Ego. Uhari nk'umugore. Uhari nk'umugore winjiranye iki? Winjiranye igiki? Imyenda. Iyo myenda ndayishaka. Sibyo? Usohokane hariya. Si imyenda wazanye? Usohoka. Reka. Ntago ari iki? Uhari nk'umugore. Ahubwo mukuru rusakangasi. Nta numwe uri kunyibwira ahubwo muri kuzana. Uhari nk'umugore. Nge nje iwanjye. Yego. Iwanjye nubatse. Nese uje warakomanga nimba hari wawe. Uje? Nakubwiye ngo nakubahuka. Ndashaje. Urakoze cyane, nizeye ko ntako kazi. Ndashaje pe. Uyu rero uyu Ariko- cyangwa mubyembi akumenye, wenda nibwo ari bukubahe akanaguha n'inzira ugatambuka. Njye nje iwanjye. Muraza. Madamu. Inzugi iwawe? Eh, aha ni iwanjye. Ese ko ari iwawe? Nakomanze. Ko atari usohotsemo? Sobanura ngo ni iwanjye, iwawe mu biki? Usohotsemo nawe wasohokamo, ntawamenya. Ariko we yazanye imyenda, njye nta myenda. Erega uva mu murongo winjira mu ndi ese byo ni ibintu bidasanzwe. Numva bitoroshye. Ahubwo nababazaga ngo muragenzwa n'iki, murashaka? Okay, reka njye mbimubwire mama Uwase kubera uburakari wenda ntabasha. Reka njye mbikubwire, uyu yitwa mama Uwase. Umva nkubwire, madamu. Uyu uriya ni umwana we. Umva nkubwire. Umva. Umva, umva. Oya, Umva. mama Uwase, buretse Umva kurwana, nkubwire. buretse kurwana. Umva nkubwire, madamu, ahangaha ura Uwase, buretse kurwana. Fatanya ko nongeye kumufata. Mama Uwase, buretse kurwana. Mwe muretse. We na nyoko mugomba. Mama Uwase, buretse kurwana, buretse. Kumva n'iwanjye. Mbese uri kwikinagura nk'inyana iri kwikinagura mu kiraro, mu nzu yanjye. Eh, mu nzu yanjye. Oya, Hano ni iwacu. Fasha, fasha. Hano ni iwacu, hano ni iwacu. Mu nzu yanjye. Ariko rero muri abasazi. Mbese uri Wadusohora iwacu. Wirenga hano. Wabaye nk'inyana yo mu kiraro, ya yindi imara kugera mu Uhagaze mu kiraro hariya. ikagenda yikina. Uhagaze Yikina. hariya. Yikina. Nimba murije no gufunguza umuntu, abafungure Nakubajije neza. ngo Oya, ntabwo tuza gufunguza mu rugo. Nakubajije Ase wowe, ngo uyu muntu uzaniye na kamera hano. Nakubajije ngo papa Uwase, oya, winyegera wuko nakubajije ngo Mama Uwase, ihangane. Sohoka hano. Nakubajije ngo papa Uwase ari he? Hanyuma umva, ngiye ngo wenda nawe ntiwatwibwira ko uko twabisobanukiwe kuko tugusanze hano. Mama Uwase uyu ureba niwe nyiri hano, utarahaza niwe wari uhari. Afite abana baba muri iyi nzu, sinzi nimba warabahabasanze, gusa turabona ntabahari. Niwe nyiri Bagiye urugo. kwiga. Iyi nzu ni byose nibyo wabyivugiye ko waje uzanye imyenda. Ibi byo wasanze rero byose ni ibye n'umugabo we. Rero ego, rero agarutse mu rugo rwe, ahubwo dutangajwe no kuhagusanga no kutabona Urwo rugo umugabo. Agarutsemo, urwo rugo rutarimo umugabo, urugo ni urwanjye. Sinzi. Ahubwo ikibazo cy'amatsiko, umugabo arahari, yaragiye? Uzi mwateje akaba atasohotse, nkaboneye nk'ishyi ebyiri basi jye mwahereye musakuza. Abana se bari? Sindanabyara njyewe. Wagakwiye kubazanye nawe abana ngo abana bari. Abana baba hano, nawe aje kubareba. Abo bana rwose nza nimba kereka wenda nimba bagiye ku ishuri, gusa nigeze kubona utuntu tw'udukweto tw'abana. Nta bana baba hano? Bagiye ku ishuri. Nta Uwase nawe ngo ntawubaha? Njya numva avugana na se kuri telefone. Ese abana umugabo wawe yabacumbikishije? Nagize ngo wenda ari kumwe na nyina, simbizi. Mama Uwase naki, abana yarabacumbikishije ko mva bataba muri iyi nzu? Abana Sibyo bibaho? Ngo abana ngo iki? Ntago baba. Abana nabasizemo hano. Ubwo mwazategereza hanyuma umugabo we Iki? akaza, uwo mugabo we. Bategereza iki? Mukamubaza abana. Wowe umva. Umva nkubwire. Bategereza Nakubwiye iki? ngo nakubaha. Bategereza iki? Nyinabyaranye nawe. Nyine bategereza iki? Habagara umugabo wawe, mubaze abo bana bawe. Si kwa so. Si no kwa nyoko. Ni kwanjye. Nawe ntabwo ari kwa nyoko wanyu. Bategereza iki? Umva nkubwire, aba bantu bakuzanye na Wazanye mimenagura. imyenda, wazanye imyenda, yego. Kurikira umugabo wawe, ahubwo uramukurikira cyangwa ntabwo umukurikira? Ndamukurikira heza kandi musanze muhari, ahubwo wowe udafite iyo ujya, guseka udafite iyo ujya. Ahangaha umva. Nta kintu ndi Urandekura kumva. se cyangwa Ahubwo se ahubwo wandekura, wamfasha ukamubwira. Ahangaha ni iwanjye, nje iwanjye, ntabwo nje Mu iwanjye. gihe umugabo wawe adahari rero, ntabwo ugomba kwinjiramo hano. Mutagira. Ntabwo ugomba kwinjiramo hano, ako se Ntabwo wowe ngomba ukamubaza. kugira gute? Ese urashaka Nyine gukubita ntabwo amani ngomba kugira mu maso gute? yanjye? Rega hano tuje mu rugo. Aha barababaza. Aha ni iwawe, aha ni kwandeza. Aha barahahoze. Wazanye imyenda. Wahamagara papa. Nyine wowe wazanye imyenda. Nababwiye ngo muhamagare uwo nguwo mwita umugabo wanyu, nta mugabo wanyu urimo Ese hano. ni papa Wase mwahuriye? Bahuriye he? Akabazo k'amatsiko, wahuriye na papa Wase? Aho mwahuriye? Aho twahuriye, turahura, nubaka fondasiyo. Wayisiga uyijyana, uyiterura, uyirimbura ukajyana. Nakubwiye ngo Wirwana n'uyu mugore, umuntu uri kugusubiza n'amagambo. Ku myaka ufite n'ibiro ufite, nta n'ikintu wankoraho. Ntabyo mfite kuko Waje mwarampangayikishije. wakenyeye amariba yaguze Ntabyo iwawe. mfite kuko we na papa Wase mwarampangayikishije. Mama Uwase. Ako se kankubaza, wowe uza wikoreye abantu baje gutera amahane mu ngo z'abandi. Ese amahane? Ese Umuntu niba nkawe uri igiki? agiwe. Nkawe hano uri igiki? Ubwo se wowe uri igiki? Wowe uri igiki? Reka da, nta myenda naje nzanye. Ngiye mbona nayikoreye mbumburi simbe. Reka da. None haramuzanyemo ibiki muje mwikoreye? Bareko. Reka ibyo ngibyo. Azanye ibyo, ariko n'ubundi ni Ubundi se si imyenda irimo? Ubundi si imyenda si imyenda iri muri kiriya gikapu. Arega ke, usibye ko ibintu narabizana, ariko nari nzanye imyenda nasohokanye mu nzu kugira ngo ninjire mu nzu. Hari ikindi se ubundi wari kuzana? Hari ikindi wari kuzana? Kuzanira matera. Nari kuzana n'udukoresho dukeya natekeraga, mbese matériel nakoreraga muri nuza muri ni N'ubundi si byinshi ko byasigaye hano. Ibyinshi bihese ko ibyinshi ari byikoreye. Ugura iki? Arakuvuga ko yagiye abyikoreye. Nyine Nawe wowe ugura ukaza iki? ukamuvugira. Wowe waguze iki muri iyi nzu? Icyo waguze ni igiki? Nawe ugasanga nta bushobozi umuntu afite. Wowe se ufite? Twabonye ubushobozi bwo kwinjiramo Waje hano. kundama mu bana banjye ufite. Twabonye ubushobozi bwo Wowe. kwinjiramo hano, turi ubushobozi bwo kugura ibyo bintu. Reka, winjiraga mukize. Ubwo wowe wasohokaga ujya he? Eh? Wasohokaga ujya he? Waba waruzi icyamusohoye, nawe wakigendera gake. Uzasohoka hanze. Nta bya gakeya. Bundi barakubwira ngo mu gihe ufite ubuzima ufite ugomba kubukoresha. Nimba wowe ubwe buri mu marembera, nakomezanya nabwo ubwanjye buke, ufite amaraso ashyushye, ngomba kubukoresha. Mugani mama, papa wazagiye mu bana batoya. Ariko yari yaranabimbwiye. Ariko ubu yavuze ko nta mugore Nta azinjiza. oya. Yavuze ko azajya abasanga Ikibazo hanze. ni uko nje kureba abana banjye nkahasanga imbambare nk'iyi ngiyi, ikaba yatumye ninjira no mu nzu yanjye. Wayisigaga ujya he se iyo nzu yawe? Ikintu gitangaje ngo abana ntabahaba. Kuri buyisigera. Sigare ku rukindo, ntabwo ndi wowe. Ariko uranatukana rata. Natukana se? Uba wozanye umuntu umena amajisho. Ubu iyo nkuriramo itara wari kurisubizamo cyangwa usika amasa utanzamura kamere. Wanyinjije mu nzu se n'amatasi? Mwinjiza se? Ngenda umugabo wawe kwinjiza, tugeze uwo mugabo wawe ufite wasize. Ahangaha ni iwanjye, sibyo? Wasize Ese utahareba. ubundi papa wasariye? Muhamagare se umugabo wawe, hari ubona. Ariko niba ko abana batakiba hano, uri kwirirwa ubaza papa wase. Yaririmbye iyo ndirimbo. Ariko banza umenye Nanayihaze. ngo abana bawe basigaye babara icyo ko aricyo nacyo kibazo, kuko Umugore muzima asiga abana. Iyo ujyana abana ugasiga umugabo wagiye yikorera urusaza nk'uru nguru, mwaje mwetetana muragarukanye. Umusaza w'iwanyu. Sazira ubusa. Namuguru wa kwasi. Urangaburira kuri kumusaza. Mbwe ahubwo ndabona warumye nkondore. We waje uzanye iki se? Eh? Kurara urusaza nagiye netetanye narwo, we waje wetetanye iki? Naribyo naje gutora. Nyine we waje we Ntabwo nyine nge we waje wetetanye iki? Iki? Uyu ni umusaza, sibyo? Utongera We waje uzanye iki ahangaha? Utongera kuzana ibintu byo kurwana ahangaha. Wowe ahangaha waje uzanye iki? Icyo naje nzanye. Ese ubundi ahangaha uhari nko kwa siko, uhari nko kwa siko wanyu? Wowe hari nk'iki? Uhari nko kwa nyina w'abana, uhari nk'umugabo w'abana, uhari nk'iki? Icyo mbonamo nicyo ndi. Reka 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 reka, cyakoze cyo uri muto, inzobe yaranitamuye. Sibyo, ubuto bwanjye ntabwo bikureba, nshobora kuba ni na muto nanakurusha gusaza. Umva mada. Nongeye. Sohoka mu itafari utashyizeho. Siwongere gira kubita- vuba vuba. Siwongere kubona unkozaho Sohoka iki? mu itafari Izo utashyizeho. ntoki zanakubwiye ngo nakubahuka. Siko nta soni ufite? Mbese ubu waraje uregama, uradamika neza, uravuga ati reka njye mu byuzuye. Byuzuye warabyubatse. Abubatse bose se niko bazirimo? Niba ari mu marimbi ntibahijyanye. Aha ni mu irimbi se waje wa mugani? Wese ubwo warisize utareba ko aririmba. Ntabwo ari irimbi, urugo Oya, yaje mu rwu, oya ke, umva ke, yaje mu rwuzuye, urumva aragarama, aragarika neza, yumva yuko Babyita ngo ngarame bize. Uri bize ngarame, ndaje tugaramane, sinshaje, ndashaje. Mugaramana si ubwo birakunda. Uri bize ngarame, waraje uragarama, ugarama hehe? Mu mitsi yanjye. Nongere kunkora. Mu mitsi yanjye. Oh, ba, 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 ba. Gasazira izina rimwe. Umusaza. Wikoreye. Umusaza, uyu ni umusaza. Ejo nawe ejo uzagenda uvuge ngo harya babyita ngo ikira? Ejo nabwo nzagenda ngusange ku musaza wanjye. Yego, ejo nzagenda ngusange ku ibyo nazanye, nabizanye iwanjye, aha ni iwanjye, urumva, aha ni iwanjye, nabizanye iwanjye. Sinzi nimba Uburenganzira sha, uburenganzira ndi kubuguha, ariko yego. Uburenganzira. Uburagarama, urumva, uburagarama, warangiza ukavuga ati: "Ndibize ngarame tu, nazanye igikapu." Abandi bazana igikapu, wazanye igikapu. Yazanye n'imyenda. Fisito yazanye igikapu, urumva, yazanye igikapu, yaje kureba uwase, yazanye igikapu. Niko cyane waherekeje nyoko. Hi, wazanye igikapu wewe. Uzanywa wetete inyuma ya nyoko. Ndekera umwana, niwe wanduhije kugira ngo nyinjire mu nzu. Mikoro. Uyu mwana niwe wanduhije kugira ngo nyinjire mu nzu, utanera kamere mbi. Natwe twararushye, we tazo dukanga, umva nkubwire. Mwaruhiye hehe nyine? Mwaruhiye hehe? Twaruhiye he aho? Sha, cyakoze aho waruhiye ho hararenze. Ntabwo narebe kubibona. Sha, ndi kubibona pe. Ibaze, ubundi mwahuriye Ujya he? guhura n'ibikureba. Nyine Nawe mwahuriye urumva, hehe? Ubaka urwawe, ntabwo uje kubaka mu rw'abandi. Ndarwubaka hese, waje kunyubaka n'urwanjye? Wasohokaga ariko ubundi ujyayo hari uguteye, hari ugushyizeho amapine. Nawe uhita uvuga ngo ndaje ninjire. Mu bigaragara gusa kugenda wabaye nk'uworosora. Eh? Avuga ati: "Kangere vuba vuba." Umugore wakugiriye impuhwe se basi yajya kugucumbikira, akagabura n'urwo ruzingo rwawe ko mbona. Ntabwo uyu mwana wanjye ari uruzingo. Ni Uyu ntabwo ari igicucu. uruzingo. Wabura kuvuga ko umaze kubyara kubera ibigo bya Indi ubyibuha se njye uranze? Wararuriye. Umbonye aha ntabwo uzatuvure. Ugiye kuyonga, uyonga urenge buji. Uyonga. Wowe ayo ngayo araje atengame. Naragusigiye. Aho twasanga icyo cyagusohoye. Hewe, ugiye kuyonga. Indi uyonga. Uyonge nka buji. Banza wirebe ariko. Wari imitsi yanjye. Irebe ituruke Ni imitsi yanjye. hasi, iyawe yabishaje. Ngenda ndashaje kandi wowe uri inkumi, chérie wanjye. Yabinanarura. Ubundi si bwaje ukurikiye iki? Ikikugareye ni iki se wowe? Utekereje mu mitekerereze Ngarutse mu yawe bana banjye. n'ubwenge ufite. Ahubwo wowe sohokana na papa wa se, sibyo? Mugende neza. None se birangiye mama utinjiye iwawe, ariko icyiza Aho uri mudugudu, uri mudugudu, uri mutwara sibo, uri na gitifu nawe. Oya. Sinzi n'icyo uri Naje cyahangaha. Mperekeje uyu muryango uje. Wese uri nk'igice ahangaha. We ni umugore, yabisobanuye. Uri icyo uraje winjiye mu rwuzuye, uratengamaye, sibyo? Uri icyo nyine. Banza uvuge. Abana banjye se nasize mu nzu bari he? Ibyo hano ariko byarangiye, ahubwo ikibazo mfite uwo mugabo wawe ko nawe urimo hano wambaye ukagenda. Ngende ko nari bugende se, ko nje nzanye ibyanjye? Icyiza, wa mugani, wakwicara ukamutegereza. Niko. Basi isaha ari tegereza wawe. Gashyiga Wanjye? hamushigurira naza. Ese uri leta kubyo umbwira ngo negereze wanjye mu kwanjye? Umuturage ni isonga. Ni Mu kwanjye negereze wanjye. Rwawe naza. Rwanjye, yego, azaba aribwo ninjira mu nzu yanjye. None We waje uteze? Uko naje se birakureba? Naje n'amaguru nk'uko nawe wese waje n'imodoka. Waje Sha, n'imodoka. naje n'amaguru, ariko Ubwo se ubundi njye waje ryari? Ndetse birakureba. Ubundi wa mugani umaze iminsi ingahe? Birakureba. Umuntu amara iminsi 2 agahita yigira iwe. Iminsi 2. Oya. Yashaka Fisito, igikuta yaracyubatse. Ukwezi nakumaze cyagiye mama wacyagiye utubwira ngo warabyumvise amezi 2 se uzashize. None yaje yigize imbambare, wagira ngo ni imbambare neza. Mwageze ntabwo mu kibuga. Ariko amana we, Ko mwaje waje wigize mwikoreye. imbambare, wumva wikanyije cyane rwose. Sindakubambaraho. Wagezemo, uhita uvuga ati- Sindakubambaraho mada. Ariko wahise urwego Nta kuntu wakwicara basi ugatuza? Nicare heza? Atari ngombwa ngo umudugudu wose Icara umenye kuri ngo fondasiyo watashye wubatse ngo wowe. waje ukagira ngo uzanye Nyine ibyiza. icara kuri fondasiyo wowe wubatse. Indi uyicaraho. Byari koroha iyo tuhasanga umugabo Nicaye. wanyu, kamuge wanyu. Yicaye mu madiva. Uramufatanyije, ariko kuva adahari mama wasenge ukuntu mbibona, twicare turindire papa wase niba aruza. Wabaho uvuze ikintu kizima, ariko nawe nasanze nazi. Erega twaruhiye muri uru rugo inshuro nyinshi, ibyaho ntibyabaye birebire pe, niyo mpamvu twari namuherekeza avuga ntituzane wa. Mwerekeza agasura n'uruhinja, ntabwo azi kwikura ku yo neye. Nuko murwanye iyo muba muri uwo babiri mwenyine. Atari wowe mushyiguye se ari kuza kunshingaho? Kuma n'iwawe. Eh? Ubundi hano arahazi, yakizana hano amuzanye si iwe se? Arata niyo umva arata chéri ni iwawe ahangaha. Ndi chéri wawe, nta nicyo Oya, twipfana ni iwawe. na naho twahurira. Fondation warayubatse, urapavoma, ushyiraho urugi, Ese mbese ibintu byose. Iyo fondation warabikoze. urajyana mu irimbi, iyo fondation Ese ubundi wahoze wazanye iki? uririmba. Wandaya we. Kararuhinga. Nyine wazanye iki? Nari nakurayeho. Waraje ushogoshera ati: "Ngewe madamu mfite igitsina, ndaje ninjire." Wagisora kukijyana neza, umvaga atagikeneye. Eh, baba we. Nyiragisoro urakingiye. Ahubwo uraje ucyahagirane. Inde? Wowe. Uracyahagiranye ushaje. Wowe uraje ucyahagirane, aha ni iwanjye. Cyawe cyataye Ahubwo wowe ugiye kugenda pose, cyataye ucyahagirane. Pose reba, wahagaritse abagenzi. Nta Ahise soni. n'abagenzi ngo umugore yatashye igishongo. Ngoye ngo wasohotse usohokanye iki? Nta soni. Wari ujyanye iki? Gasohokera ku Reka guterana. Si ubu nakubwira ngo iki? Gapimira inda ku gihiko mva imbere, nakubwiye ngo icara hariya. Icara hariya utegereze wawe. Ujya uretse gato ngo gapimira inda ku kiyiko. Keretse uzimupimiye huko. Ngo nkubwire. Bwa mbere nyumva. Keretse nzi gupimiye huko. Ndagapimira iki? Inda ibaze. Hejuru y'iwanjye, izo uri busohokana zirangana iki? Usohoka iwanjye. Nyifungura ariko wumvisha akantu kasohotse, akantu k'agaparufe gasohoka. Reka da, ugiye kukahagira nazo. Si kugira ngo Iyi yose ntabwo ari imyanda. Nyoko warushyira kubura agaterura. Wowe ukora iki hano? Wowe ufite iherore hano? Ufite iherore hano? Afite abakozi bakuru. Ariko umugore Fisito, umugore mushya avuza ngo ibikira, simbizi ko babivuga, ariko sha, ariko uri mwiza sha, ni kuri ko Imana uri mwiza. Amara kangahe? Sha, papa wa sere yari yarebye aranitegereza, siko papa wa se yarebye akitegereza, aravuga ngo: "Kecurine hariya." Umva, ahita avuga ngo: "Mukecuru." Umva, papa wa se yararebye aravuga ati: "Mukecuru hariya." Urumva yaravuze ngo "Mukecuru hariya." Byirwa n'icyo nimba uzabyara. Inkumi mu nzu, inkumi rero nkurekure imbere y'umuryango iwanjye. Ariko uwo muryango wawe ukwiye ukawujyana ukama amahoro. Eh? Egama hariya. Inde wegama? Wowe. Ntabwo ari uko banyobora. Ndabona babaye nka mbambare ku muryango ahubwo wanjye. Nawe wibambashe uturuka iyo wagiye uraza. Iki gikondo uzayo nagishirishijeho wowe, iki ngiki wegamyeho. Eh, uzayo nagishirishijeho urugi wegamyeho, uzayo narukujeho kugira ngo urujyane. Ngusige mu ki? Namuzurujyayo mba namuzurujyayo ko wamfunye Mama nasohotse. Wase umva ikibazo gihari. Twe wenda murekere guterana amagambo. Papa wase nataza bataha wongere ugaruke. Ese uwo mugabo wawe yagiye hera? Ko ari uwawe wamushikamyeho cyane Wasanga wamugaze. Wasanga uno muntu ari umusekirite hano. Wasanga ari umuzamu bashyizeho. Wasanga ari umunyezamu. Wasanga ari umuzamu yashyizeho, akavuga ati: "Uyu ndiri uru rugo, ntagire umuntu utuma yinjira mu nzu." Batoresheje inda ku kiyiko, murashaka ibindi. Nazitoye pe. Ariko waje nakubashyisha. Madamu. Sunda yakuno niyoberanyije. Papa wa sari nyine, papa wa sari he? Undi utazi agaciro yaje. Ariko sha, ufite itoto ni ukuri. Papa wa sari he? Nta mugore nzazana mu bana banjye. Ose wowe uri igiki nyine? Wowe uri igiki? Nta mugore nzazana mu bana banjye. Ngwino unkubita urushyi iwanjye, kagwe ku isi, wowe uzayigweho. Uzahora upimira inda ku gihiko, ahubwo wasanga nawe ngaho zirimo. Inda. Sinabizera. Inda ariko ukabura rufunze. Muguye mwari mwaraguye. Kagwe ku gasi. Kagwe ku rukinze. We kuzikuyeho inzugi ze mukabyara, ariko dore kumva ko mutokana. Mbonye umukobwa uzi gutukana, niba ari umukobwa niba ari umugore simbizi, ariko azi gutukana pe. Aha. Inda ubwo uzi kugira ngo uzigwize ku kiyiko inda se? Nta nubwo nazibona, keretse ngiye kuzishakisha ke. None se ke, mbabara umbwize ukuri. Dore mukeba ni uwo. Ibi ngibi byo ndazibandwa nzerekeza he? Mfite mukeba ukiri muto, ndabona afite Mbwiza ukuri, izi Sha. zo ndazibandwa nzerekeza hehe? Kankubwire. Papa wa se nawe uhari yasizemo incorekeye. Abana bari Urumva? Ngereka ndi kureba. Abana banjye sinzi niba Inshoreke zo yabashyize ngo ndashaka bagiye ku ishuri, ngo yaje asanga cyomaganamo hano cyonyine. Arabeshya. Ndabigenza gute? Arabeshya, bagiye ku ishuri uriya mwana muto kakano gato k'agakobwa kiga muri internat. Mama ke, rukureho kugira ngo ubibone. Eh? Urugi Oya, rukureho. yakinze, mwihorere, mwihorere, yakinze inzu ye wa mugani. Nyine inzu ye yayihese? Aha. Yarayubatse. Yakubwiye ko ari ye, tuyimurekere, yakinze inzu ye, nta kibazo. Mana we. Ahubwo icyo mbona cyo.